Umwami Midari yaciye umutwe umusirikare wari umugejejeho amakuru y'uko umukobwa we Berisa yari ari gukundana n'umucakara bari barakuye mu gihugu cy'Iramati, amuziza ko iyo nkuru mbi yo kumusebya itari inakwiriye kumuza mu mutwe. Midari yizeraga umukobwa we, akizera ko yamwubahaga kuko yari yarakuze amutoza kurinda ingoma, kandi umwana we akerekana ko ashoboye. Yifuzaga kumushyingira mu bwami bwari bukomeye cyane, bwari bwarugaruriye ibihugu byinshi byo mu majyepfo nk'uko nawe yari yarigaruriye ibihugu byinshi byo mu majyaruguru no mu burengerazuba. Gushyingirana n'uwo mwami wo mu majyepfo witwaga Kandama byari gutuma bakomeza umubano wabo, bakigarurira isi yose ari babiri. Kubera ko bose bari abanyamaboko, ari abanyembaraga, batekerezaga ko nyuma yo guhana abageni Berisa agashyingiranwa n'umuhungu wa Kandama witwaga Oreze, byari gutuma barushaho kuba inshuti ndetse bakazahuriza hamwe ubwami bwabo bukaba Midari Kandama, nk'ubwami bwari kuzaba buyoboye isi yose bwarihurije hamwe. Kugira ngo bashyingirane, Midari yabanje kubaka imihanda miremire ikomeye yamuhuzaga n'ubwami bwa Kandama, kandi yubakwaga n'abacakara yari yarakuye mu bihugu byabo nyuma yo kubinesha akabatwara nk'iminyago. Muri abo bakozi niho harimo Rashi, umusore wari warakuye Iramati. Uwo akaba yaravugwagaho gukundana n'umukobwa w'umwami Berisa wari ushinzwe kujya bagenzura mu bikorwa byabo byo kubaka imihanda. Midari acyumva iyo nkuru, uwayimubwiye yahise amwica, anarenzaho ko n'uwavuga ko yabirose mu nzozi yamuca umutwe. Iyo nkuru yakwirakwiriye ahantu hose igera no kuri Berisa wari uzi ukuri. Aribaza ati niba papa bamubwira ko ndi gukundana na Rashi akica umuhaye ubutumwa, avuga ko ubwo yavuze ibyo ntakora, aramutse amenye ko nta guharabika kurimo koko, aho ntiyakwica Rashi cyangwa njye akanyica. Muri uko kubyibazaho, yegereye Rashi amusaba ko baryamana ngo amutere inda kugira ngo umwami azabimenye umukobwa atwite Rashi yaracitse. Ibyo byari gutera umwami kuba yatinya kwica umukobwa we wari kuba umutwitiye umwuzukuru, cyane ko bitari binemeye kumanika umugore utwite. Rashi yemeye ko baryamana, yambara n'imyenda itari y'abacakara kuko we n'abandi bacakara bambaraga impuzankano. Ava mu bandi ahungira mu gihugu bari baramukuyemo cya Ramati. We byari bimubereye byiza kuko ari kugira akabanza gushakisha umuryango we, mama we na mushiki we yasize ahishe mu gihuru, akabanza kumenya ko bakiriho. Mu by'ukuri hari ikintu Berisa atarazi. Umwami Midari akaba yari se, ntabwo ibyo yakoze n'ibyo yavuze byari bihuje n'ukuri kwari mu mutima we. Umusirikare yamubwiye ko Berisa ari gukundana n'umucakara, mu mutima we arabyemera, yewe anabiha umwanya. Yizera ko umusirikare wari umaze kubimubwira yaramubwije ukuri, uretse ko atabimweretse. Ibyo bintu byamuteye ubwoba cyane, mu mutima aribaza ati se biramutse ari byo koko umukobwa wanjye akakundana n'umucakara ukora mu mihanda, icyo gisebo nazagikira? Ese umukobwa wanjye aramutse yanze ko mushyingira umuhungu wa Kandama, namuhanisha iki? Yibajije ibyo bibazo, afata umwanzuro umutima we agira ati nkwiriye gukora ikintu kandi ngatuma gisakara ahantu hose. Abantu bo mu ngoro hose no hanze yayo ndatuma bahahamuka, batinye no kuba babigiraho ikiganiro bavuga ko umukobwa wanjye akundana n'umucakara. Icyo nzaba gikemuye kandi ngumane icyubahiro cyanjye. Ikindi biri bumfashe biratuma n'umukobwa wanjye atinya, aribaza ati niba nishe wampaye amakuru kandi nkarenzaho ko namwiciye ko yambeshyaga, none umfashe uwo musore namukorera ikiba n'ubwoko bwe. Ese njyewe wabikoze ngakundana nawe azagenza ate? Kugira ngo umwami areme icyo kintu akemura ikibazo nta jambo avuze, yahise yica uwo musirikare. Kandi koko intego ye yayigezeho kuko amakuru yakwirakwiriye ahantu henshi ko umuntu wagerageje kubeshya ko Berisa akundana n'umucakara yishwe. Gusa nubwo umwami yari yishe uwo musirikare, yakoze ikintu gikomeye mu ibanga. Yahamagaye umwe mu basirikare be baraha ibwami, aramubwira ati ibyo ngiye kukubwira nibigucika ukagira uwo ubibwira, wowe n'umuryango wawe mwese nzabamanika. Umusirikare yateze amatwi, umwami aramubwira tugomba kumenya uwo musirikare bivuga ko umukobwa wanjye yakunze. Uwo mucakara uzamenye izina rye, imyaka ye, uko areshya n'ibiro bye, aho aturuka, icyo akora n'inshuti ze. Numara kumumenya uzanzanira amakuru yuzuye. Mu gihe Rashi yahungaga, yanyuze ku nshuti ye ariyongorera ati mvuye hano nkoze ibara, mbyamanye n'umukobwa w'umwami kandi uko biri kose azatwara inda. Umwami nabimenya azampigera ahantu hose. Umbabarire uzabwira abacakara bose mu ibanga, hatazagira n'umwe uvuga ko ari mugenzi wanyu watorotse, kuko umwami abimenye yampiga mpaka mbonye. Ikintu uzakora, uzaza muzamubwire ko nta muntu wigeze akundana n'umukobwa w'umwami, kuko nawe azaba abihakana. Uwo mucakara yarabyemeye, amusezeraho aragenda. Berisa akimara kuryamana na Rashi, nawe yashatse uko yajijisha se, agatuma atekereza ko koko uwo musirikare yari amubeshye. Nawe yarazi uko se ateye, yarabizi neza ko atari kurekera iyo ngo atamugenzura. Byanga bikunda nubwo ari yamwishe, yarabizi ko azamukurikirana. Kugira ngo byorohe, Berisa yasabye akaruhuko, abwira se ati data, maze iminsi njya kureba uko imihanda yubakwa. Ibintu byose bimeze neza, nshaka kumara iminsi nduhuka. Icyakora kubw'icyubahiro cyawe nyagasani, niteguye gukora icyo ushaka cyose. Umwami yarishimye, afata ikiganza cy'umukobwa we aramusoma. Yaramubwiye ati mwana wanjye, nk'uko ubivuze ukwiriye kuruhuka, kuko umaze iminsi myinshi ukora akazi gakomeye. Wakoze ingendo, ugenda ku zuba, wicwa n'inzara kandi uraharabikwa. Nishe umusirikare washakaga kugukoza isoni? Yarabivuze. Berisa yihagararaho amwereka ko bari kwemeranya, koko nawe yari yaraharabitswe. Umwami Midari yakomereje ati rero mukobwa wanjye Berisa, urabizi ko ngukunda kuko usa nka mama wanjye. Mama yari intwari ikomeye. Iyo data yajyaga ku rugamba yamusigaga ku nshingano. Mama wawe arahari, akenshi ansigariraho kuko nzagaruka vuba.
ibihugu nabaga ngiye gutera ibyinshi nabaga mfite amakuru y'uko bizamanika amaboko cyangwa bigatsindwa, ariko ubwo tugiye gutera kure cyane dushobora kuzamara amezi 3 yose mu ntambara kuko bizadusaba kubanza gukambika no gutera ubwoba biriga. Berisa amurebye mu maso aramubwira ati data ndabizi ko uzatsinda, amahanga watsinze niyo menshi. Umwami ati nanjye ndabyizeye kuko naho twatsindwa Kandama yazaza kuturwanirira, twembi tuyoboye isi kandi ubufatanye bwacu nibugumaho nta gihugu kizaduhangara. Ni niyo mpamvu nahisemo gukomeza umubano wanjye nawe nkazamugushyingira. Ubu akomeje kwigarurira ibihugu byo mu majyepfo no mu burengerazuba kandi yamariye ubwami bwo mu majyaruguru n'ubwo mu burasirazuba ngo mbwigarurire. Imihanda iri kubakwa n'abacakara biganjemo abaturutse i Ramati nimara kuzura nzagushyingirayo mbe ngwaye amahirwe yo kuzaba umwamikazi. Umwamikazi aba agomba kugira ubwenge nk'ubwo ufite. Ndagutoje neza, inshingano ntizizakunanira icyo gihe. Berisa yarabizi ko yaryamanye n'umucakara ashaka guhagarika ibyo byose, kandi nta buryo bwo kwikingira bwakoreshwaga icyo gihe bakoresheje. Yari yizeye neza ko inda yagiyemo. Nawe yumvaga yaragizwe umucakara wo gukoreshwa icyo bashaka, ahitamo guca ku kagozi mu buryo bwari guhungabanya amahoro y'ubwami bwose, bwaba ubwa Midari n'ubwa Kandama bwari butegereje kumuhabwa. Gusa yanze kwereka se ko hari icyabaye, akomeza kumutega amatwi. Se yaramubwiye ati none rero umukobwa wanjye, ubu ngiye ku rugamba kandi ndajyana n'abahungu banjye. Hari igihugu cyo mu majyaruguru cyitwa Riga. Uwo mwami Riga yanze kumanika amaboko kuko yizeye ubushobozi bwe. Nawe yigaruriye uduhugu baturanye, bimutera kumva yahangana nanjye, bimutera kumva ko akomeye. Nimutsinda nibwo nzatuza kuko nzaba nigaruriye amajyaruguru yose. Berisa ati data nguteze amatwi, ese waba uhangayitse? Hari ikiguteye ubwoba? Nawe ati simpangayitse, ahubwo nifuzaga kukwibutsa ko ubwami no kuba umukobwa w'umwami ari ibintu bikomeye. Nkawe natoje ukiri muto, iki nicyo gihe ngo ugaragaze ko naguhaye uburere bukwiriye. Mama wawe si uzansigariraho, ahubwo niwe urasigarana inshingano ukaba mu cyimbo cyanjye mu gihe nzaba ntaragaruka. Mama wazagufasha yewe azaba ashoboye gutanga itegeko mu gihe ntahari kukurusha, ariko mu nama no mu myanzuro mushobora gufata niwe uzajya uyobora. Berisa yarunamye mu icyubahiro amwereka ko yemeye inshingano. Nubwo umwami yabaga ari umubyeyi, iyo yabaga aganira n'umwana we baganiraga nk'uko ari kuganira n'undi wese. Umwana we yamugombaga icyubahiro kirenze cyo kuba yari umubyeyi we, ahubwo akamwubaha nk'umwami. Mu buryo bw'icyubahiro n'urukundo basomanaga ku biganza. Berisa yaramusomye hanyuma ajya mu cyumba cye. Ibyo byari bisanzwe mu mico y'ibihugu byinshi ko abagore by'umwihariko umugore w'umwami ndetse n'umukobwa mukuru w'umwami bashoboraga kugira uruhare runini mu micungire y'ubwami mu gihe umwami yabaga yaragiye ku rugamba. Umwami yajyaga ku rugamba ajyanye n'abahungu be, cyane cyane abo yifuzaga ko bazamusimbura. Ibi byatwaraga igihe kinini, rimwe na rimwe bakamara amezi menshi cyangwa imyaka baragiye kurwana bitewe n'ubutaka bwabaga bugomba kwigarurirwa igihe cyo kugenda, kuko bashoboraga kugenda iminsi myinshi no kureba uko basiga barinze imipaka y'ibihugu byabo. Igihe cy'urugamba cyasigaga umurwa mukuru w'ubwami udafite umwami wicaye ku ntebe, habaga hakenewe umuntu ushoboye gusigara ayoboye. Nibwo umugore w'umwami cyangwa umukobwa mukuru w'umwami yahabwaga inshingano. Iyo umwami yabaga afite abagore benshi, umugore w'umwami wabaga ufite icyubahiro kinini yakundaga gufata inshingano z'ubuyobozi mu gihe umugabo we yabaga yagiye ku rugamba. Uwo yabaga ari umwamikazi usigara ategeka mu mwanya w'umwami mu gihe ari mu mahanga cyangwa mu gihe yarwaye. Yayoboraga inteko n'abajyanama b'umwami, akaba yarashoboraga kwakira amabaruwa, agasinya inyandiko za leta cyangwa agahagararira umwami mu bijyanye no kwakira abashyitsi. Mu gihe umwami yabaga adahari, umugore we niwe wabaga amaso n'amatwi y'ubwami. Yarindaga urugo rw'ibwami, abana, kandi agakemura amakimbirane yashoboraga kuzamo. Yashoboraga kuburanya no guhana abanyabyaha cyangwa agatanga amabwiriza ku bandi bayobozi bo hasi kugira ngo ibintu birusheho kumera neza. Iyo umukobwa w'umwami yabaga akunzwe mu buryo bwihariye, yashoboraga guhabwa inshingano zihambaye, akaba ari we usigara ayoboye ingoro y'ibwami. Yashoboraga kuba ari we ucunga ibikorwa byose by'abakozi b'imbere mu nzu, ibyo kurya, ibyo kwambara, imyambarire y'abagore b'ibwami n'ibindi. Iyo umukobwa yabaga afite ubwenge kandi yubashywe, yagiraga ijambo ku nama nkuru, agatanga ibitekerezo ku byemezo bifuzaga gufata, agasoma inyandiko cyangwa akayobora inama. Mu gihe habaga haje abashyitsi babaga baturutse mu mahanga, umukobwa w'umwami yashoboraga kubakira, akabagira inama ndetse agatanga ubutumwa bwazo. Berisa nawe yasigaye afite izo nshingano, ariko mu rugero runaka ariko ari munsi ya nyina. Na mbere y'uko Midari amuha inshingano, nyina yabanje kubyemera. Niwe ari kuba afite ijambo rikomeye ku micungire y'ingoro n'igihugu, ariko nawe yari abizi ko umukobwa wamurenzeho. Yemereye Midari ko byose abishyira mu biganza by'umukobwa we, akajya amwunganira aho biri ngombwa. Nk'uko byari biteganyijwe, umwami Midari n'ingabo ze bavuye ibwami berekeza mu majyaruguru bari kumwe n'abandi bami b'ibihugu bitatu bari barigaruriye baremeye kumuyoboka. Barazamutse berekeza i Riga bafite ingabo nyinshi, bitwaje n'abagore bari kujya babatekera ku rugamba. Ubwami hafi ya bwose bwabaga bufite umuco wihariye wabaga ushingiye ku kwagura imipaka biciye mu ntambara no kwigarurira ibindi bihugu. Igihugu cyabashaga gutsinda ibindi cyakomezaga imbere kigarurira n'ibyabaga bisigaye. Riga nayo yari uko mu bihugu byari byegeranye, ariko ntiyavugwaga nka Midari cyangwa Kandama. Gusa yasaga nk'iri ku mwanya wa gatatu mu bihugu byari bihangange. Gutera ibindi bihugu byari igice cy'ingenzi cy'imiyoborere y'ubwami ndetse n'intego ya politike.
ntibyafatwaga gusa nk'intambara, ahubwo byari umuco wubakiye ku bintu bitatu by'ingenzi birimo kwigarurira ibindi bihugu, gutinywa n'amahanga no kuyobora isi yose. Bashakaga gutegeka ibihugu byose bari bazi cyangwa babonaga ko bashoboye gutsinda. Ibihugu byinshi bateraga byabaga bifite amatungo, izahabu, ifeza n'ubutaka bwera. Iyo babaga bamaze gutsinda igihugu, batwaraga ibyo byose kandi ibihugu batsinze bakabyifashisha mu kubaka igitinyiro. Aho kugira ngo basenye igihugu babaga bigaruriye, bashyiragaho abayobozi bashya bakorera uwo mwami wabaga utsinze, bakajya batanga imisoro, abasirikare n'abagaragu. Niyo mpamvu Nyiramata amaze kuhatsinda akicara Mati wari umwami agatwara abaturage bari bafite imbaraga, yahahaye undi mwami akaba ari we uhategeka, akazana n'abaturage be bagahinga imirima bakanahororera amatungo, abandi bagakora mu birombe kugira ngo bajye babona amaturo y'umwami Midari. Ku rundi ruhande mu guhunga, Rashi yasubiye Ramati, ariko hari hayobowe n'undi mwami. Abaturage baho bari barivanze n'ababashije kurokoka inkota, amacumu n'imyambi by'ingabo za Midari. Mbere yo kujya ku rusengero, yabanje kujya aho iwabo bari batuye, ahageze asanga mama we na mushiki we barahagarutse. Yamubwiye uko umukobwa w'umwami Midari yamukunze, nawe akamukunda bikarangira baryamanye, kandi akaba yizeye ko yamuteye inda. Nyina yabaye nk'uhungabanya agira ubwoba, aramubwira ati mwana wanjye, kuba umucakara byagufashaga gusunika ubuzima, ariko ibyo wakoze bizatuma wicwa, bakwicane n'abacakara bose. Uko biri kose bazaguhiga. Rashi ati iyo nda ntiragaragara kandi umukobwa w'umwami niwe wancikishije. Bazatangira kumpiga inda ye nitangira kugaragara, kuko nibwo umwami azabimenya. Ubu icyo usabwa ni ukuntega amatwi. Kubera ko yitwa Berisa, nanjye ngiye guhindura amazina nitwe Beri. Nzisha hafi y'urusengero, namenye amakuru ko nta bantu benshi mu Baramati bahatuye. Nubwo mama we afite ubwoba, yibutse ko ari we wamurokoye, agasiga amuhishe munsi y'urutare rwari rukikijwe n'ibihuru, aramubwira ati nta kundi, n'ubundi nari nzi ko bakwishe. Reka nishimire ko ukiri muzima, wenda n'ibindi uzabicamo neza. Muri icyo gihe, izina ry'umuntu ryafatwaga nk'indangamuntu, ryashoboraga kugaragaza ubwoko, igihugu akomokamo n'Imana yubahaga. Iyo yahinduraga izina, byamufashaga kutamenyekana. Rashi nawe yagiye hafi y'urusengero, asanga hariyo umugabo wari woroye indogobe nyinshi, ari n'umucuruzi wazo, amusaba akazi ko kuzitaho nawe arakamuha. Beri wahoze ari Rashi, yamusabye kwibera ahatamuhemba, akajya amuhemba ibyo kurya gusa, akanamwemerera kujya mu rusengero. Uwo mugabo yarabyishimiye, anamugenera imirimo mike kuko ari kuba akora adahembwa. Kubera ko ari kujya ajya mu rusengero kandi akaba yarashoboraga kujya ahahurira na bamwe mu bahoze batuye muri icyo gihugu barokotse, yahisemo gutereka ubwanwa n'umusatsi ntazongere kubyogosha. Izina naryo ryari ryahindutse, ntawe ari gupfa kumumenya. Berisa nawe yarasigaye ibwami ari mu nshingano afatanyije na nyina, mu gihe se yari yaragiye Riga ajyanye n'abahungu be. Midari yatekerezaga ko naramuka yigaruriye Riga, nyuma yaho azaruhuka akabona gushyingira umukobwa we, cyane ko n'imihanda ari kuzaba yaruzuye. Ikindi yifuzaga kwica umwami Riga yaragiye gutera, kuko yarabizi ko natamwica nawe atazemera kumukorera nk'abandi bami yabaga yaratsinze. Mu by'ukuri Midari yarazwiho kuba umunyembaraga, ari umuhanga kandi ari n'umugabo w'ingabo w'umunyabwenge cyane. Kuba yarajyanaga n'abahungu be ku rugamba ntibyari impanuka cyangwa ibintu byabaga bimutunguye, byari umuco. No mu bundi bwami bwose, umwana w'umwami ntiyafatwaga nk'undi muntu usanzwe, yafatwaga nk'umusimbura w'umwami, akaba ari we uzamukurikira ku ngoma. Kubera iyo mpamvu, umwana w'umwami yajyanwaga ku rugamba kugira ngo ahite yinjira mu buzima bw'ubuyobozi. Kugira ngo abe umwami, si uko yabaga afite gusa inkomoko mu muryango w'abami, ahubwo yagombaga no kuba azi gutanga amategeko mu bihe bikomeye cyane. Urugamba rwari ishuri rya mbere yabaga agomba kwiga. Kujya ku rugamba cyari ikimenyetso cy'ubutwari n'ishyaka yabaga afitiye igihugu. Umuhungu w'umwami watinyaga urugamba cyangwa atari umuhanga mu ntambara yafatwaga nk'udafite agaciro kandi ntagire amahirwe yo kuzaba umwami. Mu rugamba, umwami yerekaga rubanda ko afite igikomangoma gikomeye, gishobora kurwana nk'abandi, kikabasha no gutanga amategeko ku rugamba. Ibi byongeraga icyizere cy'ingabo ze, zikishyiramo agatege kuko zabaga ziri kumwe n'umuhungu w'umwami. Abahungu ba Midari uko bari babiri, bari barakuze bategurwa mu buryo bukomeye kuva bakiri bato. Bagiraga imyitozo yihariye y'intambara, batuzwaga kurasisha umuheto, gutera amacumu, kurwanisha inkota ndetse no kuyobora ingabo. Batozwaga kandi gukoresha amagare y'intambara nk'igikoresho cy'ingenzi mu ntambara za kera. Mu gihe umwami Midari yabaga agiye ku rugamba, abahungu be bagabagamo imitwe, bakayiyobora kandi bakayibanziriza imbere, kugira ngo n'izindi ngabo zishishikarire urugamba, zirwane zigamije gutsinda ariko nanone zigamije kurinda ibikomangoma. Midari yari yarabashyizemo ko nibanicwa bazaba bapfuye nk'intwari. Ingabo za Midari zaraje zigota umujyi wa Riga. Umwami Riga yarabizi ko bazaza kumutera, basanga nawe yariteguye bihagije. Ntiyashakaga kumanika amaboko, ahubwo nawe yifuzaga gutsinda Midari kugira ngo asigare ari umwami ukomeye mu majyaruguru. Ingabo za Midari zaje kuhagota arazihorera, asaba abasirikare be kwitegura. Yari yarakoze intwaro nyinshi zihagije, yaratuje abasirikare be bikomeye, kandi yarababwiye ko bakwiriye gupfira ku rugamba, kikaba icyubahiro cyabo. Urupfu n'ubundi bari barabonye ko rwatwaye abantu batari abasirikare, kandi bo ntibibukwaga. Kubera ko byose byari ugupfa, baravugaga bati kiza ni ugupfa ukiri muto kuko uba usoje igihano cyawe cyo kuvukira mu isi hakiri kare.
wapfa ushaje ukaba waramaze igihe kinini mu gihano. Bafataga kuvukira ku isi nko guhanwa, bakiza ariko iyo umuntu apfuye bavuye muri gereza akajya kwiturira ahandi hantu kuko aba asoje igihano cye. Iyo myumvire yatumaga barwana nk'abari kwiyahura kugira ngo bigire mu bundi buzima, ariko nanone basabwaga kurwana bashaka kubaho kugira ngo mu gihano bahawe ku isi baba bami mu zindi mfungwa bafunganwe icyubahiro. Baribazaga bati, ese aho kuba mu mujyi usuzuguritse kandi ukennye no kuba mu cyaro wubashywe kandi ukize wahitamo iki? Icyo kibazo nicyo cyabafashaga kuba mu isi nko mu cyaro, bakarwana bazi ko bazabona ubwigenge kandi bakemera ko iyo umuntu apfuye ari ikigwari akajya mu bundi buzima bafataga nko mu mujyi aba yaciriritse kandi akennye. Kubera ko Midari yifuzaga kubanza kohereza ingabo zikabanza kuganira na Riga zimusaba kumanika amaboko, yakambitse amezi 2 yose ngo abanze kumutera ubwoba. Yarategereje ko Riga amanika amaboko nawe aramwihorera. Yabonye ko Riga ashaka kurwana, yohereza ingabo zibwira Riga ziti, umwami w'isi Midari ashaka kwishyira mu maboko ye, nushaka kurwana azakurimbura, yica abagore n'abana, abagabo bakureho urahari bazima. Riga yararakaye izo ntumwa zitazica, ikintu kitari cyemewe na gato cyafatwaga nko gushoza intambara. Gusa yasigaje umugabo umwe wo kujyana amakuru inyuma y'inkuta ngo amubwire ko bamaze kwica intumwa ze zose. Midari akibyumva yahise yohereza ingabo ze ngo zijye kurwana. Kubera ko Riga yarabizi ko Midari nta mutsinda azica n'abaturage be, yari amaze amezi 3 abimuriye mu byaro akabikora mu ijoro ugacya bariyo. Ibyo Midari ntiyarabizi. Umujyi wa Riga wari urimo abagabo n'abagore gusa batojwe kurwana. Bari bazi ko nibatsinda iyo ntambara nabo bazahita babarirwa mu bihugu bikomeye bakazakomereza aho bajya no kwipima kuri Kandama. Ku ruhande rwa Midari urugamba rwaratangiye, bari bafite ibintu bameneshaga inkuta mu buryo bworoshye bahita bawinjiramo. Umuhungu mukuru w'umwami yinjiye ari ku mirongo y'imbere, yarashoboye kurwana cyane ibihugu byose bimuzi. Yateraga icumu rikaba ryahinguranye abagabo 5. Akenshi yajyaga imbere, ingabo z'abanzi zamubona zigasubira inyuma. Ubwo yabashaga kwica abasirikare barenga 101. Midari yaravuze ko umuhungu uzagira ibigwi byinshi mu kurwana ari uzamusimbura. Murumuna w'umuhungu mukuru nawe rero yari indwanyi ikomeye, yahoraga mu mirongo y'imbere kandi koko yaramaze kwerekana ko ashoboye kuko yashoboraga kwica ingabo zirenga 151. We na mukuru we barwaniraga igihugu kimwe ariko mu mitima bagasa nk'abari guhangana. Kujya imbere byatumaga ababarwanya babahiga by'umwihariko kuko urupfu rw'umuhungu wa Midari rwashoboraga guca intege abandi basirikare. Riga yarazi neza agaciro k'umuhungu w'umwami. Yari yasabye ko abasirikare be bemera kwicwa ari benshi ariko bagaharanira kwica abahungu bose b'umwami. We yabohereje kurwana atagamije gutsinda gusa ahubwo agamije kwandika amateka yo kwivugana abahungu ba Midari. Bifuzaga kubarasa nkana kugira ngo bateze akaduruvayo kandi bigarurire imitekerereze y'abarwanyi ba Midari batume bareka kurwanana icyizere. Abahungu ba Midari nabo ntibari boroshye, bemeraga no kwishyira mu kaga kugira ngo berekane ko ari kuba umwami atari kuba umwami utinya urupfu kandi ko ubutegetsi bwe buzashingira ku butwari aho kuba kubw'amahirwe gusa. N'ubundi nta mutoza cyangwa umujyanama washoboraga kwigisha umwami kuba intwari. Kubera iyo mpamvu abahungu b'abami bagombaga kunyura mu mibabaro y'intambara. Ntibafatwaga nk'abami bategereje ikamba mu cyubahiro gusa, ahubwo babaga ari abantu bagomba kumenya ko igihugu gifatwa ku mbaraga no ku butwari. Aho kwigumira mu rugo abandi bakajya kurwana, bagombaga kumenya uko amaraso ameneka, uko abantu bapfa, bakamenya uko igihugu gikomezwa no gutsinda ibindi bihugu. Umwana w'umwami wabaga ugarutse avuye ku rugamba yafatwaga nk'uzavamo umwami utazigera atsindwa. Abaturage bamugiriraga icyizere, ingabo zikamwiyumvamo. Abahungu ba Midari nabo batari bazi uzaba umwami hagati yabo, bakoraga byinshi cyane ngo nibagaruka uwo abaturage bazakomera amashyi agira icyizere ko nasa ari we azasigaho nk'umusimbura, cyangwa mu gihe se ari kuba yiciwe ku rugamba abaturage bo bakazamenya uwo bahitamo bagendeye ku bigwi bye. Mu gihe bajyaga kurwana na Riga nibyo bitekerezo bari bafite. Ingabo za Riga zose zabirundiyeho, inyinshi kandi z'intwari zirapfa ariko zigera ku ntego yo kwica abahungu bose b'umwami Midari. Yari afite 2 gusa. Midari bari bamukoze mu nda, agira agahinda gakomeye, asaba ko barwana mu buryo bukubye 2 urwego barwanagaho. Kubw'amahirwe avanze n'ibyago, intambara yarangiye Midari atsinze ariko nanone abahungu be bishwe. Yafashe Riga amutwikira imbere y'izindi ngabo zose zari zamanitse amaboko, atwika n'izindi ngabo zari zikomeye cyane cyane zari zishe abahungu be. Agahinda yari afite kari kamugize nk'umusazi, ashaka kurimbira ikintu cyose cyari hafi aho ari ubyikoreye. Yakomeje kwica ingabo ubwe, harimo n'ize bwite zari zananiwe kurinda abahungu be, arushye abona kubabarira bari basigaye. Ubwo bwami bwa Riga barabwigaruriye, amajyaruguru yose bifatwa ko bayiyometseho kuko nta kindi gihugu cyari gikomeye nka Riga mu byari bisigaye, ariko nanone yaratahanye agahinda kuko abahungu be 2 bari bishwe. Yaciye imirambo yabo asubira i Midari ahantu bari kugenda iminsi 4 ngo ajye kubashyingura mu cyubahiro. Muri ayo mezi hafi 3 umwami yaragiye ku rugamba, iyo habaga ikintu gikomeye wenda umuhungu wakica abantu benshi yoherezaga intumwa ngo zijye kubwira abasigaye uko byabaga bimeze. No ku rupfu rw'abahungu be bombi nuko byagenze, yatumye izo ntumwa ngo zijye kubimenyesha abaturage babe bakora ikiriyo. Icyari kibabaje nuko ibwami
Ibyari inkuru mbi byari byiyongereye. Wa mugabo wasizwe n'umwami ngo azagenzura amenye umucakara wakundanaga na Berisa yakomeje kumushakisha aramubura. Abandi bacakara bamubwira ko ibyo bintu bitigeze bibaho. Nyamara hashize amezi 2 icyo gihe kikaba cyarahuriranaga neza n'icyo umwami Midari yatangiriyeho urugamba Iriga mu nama yahuje Berisa nyina nk'umwamikazi, abajyanama n'intumwa zari ziturutse mu bundi bwami bwo mu bice by'iburasirazuba Midari atari yagafashe, bwifuzaga ko bagirana amasezerano y'amahoro bukajya buzana amaturo ngo atazabuterana bw'akabirimbura. Berisa yagaragaje ibimenyetso by'uko atameze neza. Yitwaye mu buryo butari busanzwe atari ku bushake, ahubwo bitewe n'ingaruka z'imisemburo zari zatangiye kwiyongera cyane mu mubiri we kubera kuryamana na Rashi wari wariyise Beri. Yagiye yikora ku inshuro nyinshi, yajya kwicara akabikora yitonze akirinda kwegama kubera gutinya isesemi cyangwa kwitsamura cyane, kandi agenda afata mu mutwe anihanagura kenshi mu isura, ibintu bitari bisanzwe. Mbere y'iyo nama yari yategetse abaje kumutekera ibinyuranye n'ibyo umukobwa w'umwami yatekerwaga, we yishyiriraho ayo mategeko y'ibyo yagombaga kurya, nyina aramureka. Kubona yaraje mu nama agatangira kujya hanze inshuro nyinshi byatangiye gutuma umwamikazi amwibazaho, cyane ko yari no kugira umujinya udasanzwe kandi akawugaragariza abajyanama bavugaga uko babyumva ku bijyanye no gusinyana amasezerano y'amahoro n'ubwo bwami. Nyuma y'inama umwamikazi yamujyanye mu cyumba aramubaza ati ko wakora agakunda cyane kandi ugasohoka kenshi, waba warwaye izihe ndwara? Ese waba bagutekera ibyo kurya nawe ukaba warwaye diyare, ikaba ari nayo mpamvu babasabye ko bahindura ibyo bari basanzwe bagutekera? Berisa yubitse umutwe araceceka. Umwamikazi arongera ati ese uriya mujinya waterwaga n'iki? Kuba usanzwe wari umuntu witonda kandi ukihanganira ibitekerezo bipfuye ushaka uko wabigorora. Yakomeje guceceka, ariko kuko yari ahagaze umwamikazi amwitegereza cyane ku ndabona bidasanzwe. Nta kumubaza byinshi yahise amutegeka gukuramo imyenda akareba impamvu yafataga akunda kenshi. Berisa yarabyanze, nyina akoresha itegeko nk'umwamikazi abura uko agera yikuramo. Nubwo inda itari yakagaragaye cyane kuko yageragezaga kuyihisha, nyina yamwitegereje neza areba uko imitsi yo kunda yasaga nk'iyabyimbye, ahita asaba abaganga be kumusuzuma. Mu minota mike bari bamaze kwemeza ko atwite, uretse ko byanagaragaraga kuko yari yakuyemo imyenda. Nyina yaguye mu kantu asa nk'ukubiswe n'inkuba, yumva akozwe n'isoni. Yatekereje ko iyo nkuru igiye gusakara ahantu hose bigizwemo uruhare n'abo bagore bari bamusuzumye, ategeka ko bafungwa ku kanya kandi bagafungirwa ahantu batari kuzigera bavugana n'undi muntu uwo ari we wese kuzageza igihe umwami yari kugarukira. Bamaze kubajyana mu nzu bari bagiye gufungirwamo, nyina aramubajije ati Berisa, ninde waguteye inda? Kubizi neza ko uri kuzashyingiranwa n'umuhungu wa Kandama kugira ngo ubwami bwa so burusheho gukomera, kuki wahisemo gusambana n'undi kandi wari ubizi neza ko umukobwa w'umwami atashyingirwa mu gihe yatakaje ubusugi? Berisa yanze kumusubiza, nyina amukubita urushyi aramubaza ati yaba ari wa mucakara wavuze ko mukundana? Ese wibwira ko impamvu so yishe umusirikare wamuhaye amakuru ari iyihe? Nta yindi nuko yifuzaga kugukanga ngo niba urwo rukundo runahari uruhagarike. None watwaye inda? Berisa yanze kumubwira uwo ari we, amubwira ko yakwemera no gupfa kugira ngo avuge uwayimuteye. Umwamikazi yaratekereje abona iyo nkuru aramutse ayitangarije umwami yarashoboraga gutsindwa kuko ari gucika intege. Yarabyihoreye ategereza igihe umwami yari kuzagarukira akabona kubimubwira. Kubw'amahirwe make mbere y'uko umwami ataha, yatumyeho ko abahungu be bombi bapfuye. Mu gihugu bahise batangira icyunamo kandi cyari gukomeza mu minsi 14. Umwamikazi yarushijeho gushengurwa, yibaza aho azahera abwira umwami iyo nkuru mbi ya Berisa wari utwite, kandi kutayimubwira yarayimenye nabyo byari kuba ikibazo gikomeye. Yabuze amahitamo, apfukama hasi arira kuko umukobwa we yarabatengushye. Iramati aho Rashi wari usigaye yita Beri yaraherereye, buri munsi yajyaga mu rusengero ategereje ko yabona Berisa ahageze wenda yacitse ibwami nawe, ariko yarabizi neza ko bigoranye nuko yubahirizaga isezerano yaragiranye nawe. Yabaririzaga amakuru ku bacuruzi b'indogobe ngo yumve niba ibwami kwa Midari hari amahoro. Bamwe bakibaza impamvu yabibabazaga, ariko bakamubwira ko hari amahoro. Inkuru bamubwiye gusa yari yuko abahungu bose ba Midari biciwe ku rugamba. Ibyo byaramuhangayikishije, aribaza ati se Berisa yaba yarasamye? Niba atarasamye nzaguma inamutegereje atazigera aza, kuko umwami agomba guhita amushyingira mu bwami bwa Kandama. Wenda nabana n'umuhungu wa Kandama, umwana yazabyara w'umuhungu niwe wazasimbura Midari niba koko abahungu be bombi bapfuye. Yarahangayitse birenze, icyakora akomeza kujya abaririza amakuru yaho ngo yumve niba hari uwazamubwira ko Berisa yasamye. Mu gahinda kenshi Midari yagarutse mu gihugu afite imirambo y'abahungu be bombi. Bakurikije umuco wabo, imirambo y'abahungu b'umwami babanza kuyihumanura no kuyitegura hakoreshejwe amazi meza, bayisiga n'amavuta. Babambitse imyambaro y'ibwami irimo inkweto z'umweru n'imyambaro yambarwaga n'abategetsi, banabashyiraho inkota. Imirambo yaherekejwe n'abanyacyubahiro bari barimo Berisa n'ababyeyi be, abasirikare barwaniraga iruhande rw'abahungu b'umwami, n'abatambyi bakoraga mu rusengero, utibagiwe n'abandi bami bari baje kumufata mu mugongo barimo na Kandama. Abagore n'abakobwa bari bashinzwe kurira nk'uko byakorwaga bararize, dore ko bariraga mu buryo bufite injyana imwe bwaherekezwaga no kuvuga imivugo no kuririmba indirimbo z'agahinda. Midari yabashyinguye mu mva zari zaragenewe abami iruhande rw'aho yari kuzashyingurwa. Nyuma y'ishyingurwa hari gukurikiraho igihe cy'agahinda, Midari ubwo agitangaza ku mugaragaro.
yatangaje ko bari kumara igihe kingana n'iminsi 14 bari mu kunamira abana b'umwami kandi bikaba mu gihugu hose. Nta mirimo ya gisirikare yari gukorwa, nta birori byari kuba, nta n'amaserukiramuco yari yemewe muri icyo gihe. Abagore basabwe kuguma mu ngo, indirimbo zindi zirahagarikwa, ahubwo hategekwa ko hagombaga kuririmbwa indirimbo z'amaganya. Umwami amaze gushyingura abahungu be, batangiye ibyumweru 2 by'agahinda. Mugenzi we Kandama wari wazanye n'umuhungu we yifuza kumusezeraho akaba asubiye mu gihugu cye, akazagaruka nyuma y'iyo minsi 14 mu rwego rwo kurangiza ibyumweru by'ikiriyo byari byateguwe mu gihugu hose. Mbere y'uko bagenda, Kandama yamusabye ko bicara bakaganira akanya gato ari kumwe n'umuhungu we Orezi, akabanza kubahumuriza. Midari yarabyishimiye kuko mugenzi we w'umunyembaraga yari ari kumuba hafi cyane. Umwami yicaye mu cyumba cyagenewe abashyitsi ari kumwe n'umwamikazi na Berisa ku ruhande, na Kandama yicaranye n'umuhungu we Orezi. Kandama yabanje kumwihanganisha akomereza avuga ibigwi by'abahungu b'umwami. Yaramubwiye ati, Midari, umbabarire kuko amagambo yanjye ashobora kuba make. Igihugu ndetse n'isi yose byahungabanye. Birababaje kuba abahungu bawe baguye ku rugamba ntibabashe kwishimira iyi ntsinzi. Ikiza nuko batapfuye nka rubanda rusanzwe. Nzi neza ko amateka y'isi yose azahora kwibuka, abazadukomokaho bakazakora bavuga ngo Midari wari intwari, ubyara intwari. Kandi komeza wizere ko mpari mu bihe byose. Yewe nitumara gukomeza imiryango yacu, umukobwa wagashyingiranwa n'umuhungu wanjye, ubufatanye buzakomera kurushaho, tureke kuba inshuti gusa, ahubwo tuzaba umuryango. Tuzagera kuri byinshi nubwo dutakaje abantu bari intwari zikomeye. Ariko kandi wishimire ko baguye ku rugamba batishwe n'indwara cyangwa ikindi, kuko kuba baguye mu rugamba ni ikimenyetso ko bazahora bibukwa, nyamara mu gihe bari kuzicwa n'indwara byari kuzarangira bakibagirana. Midari yaramushimiye, aramubwira ati, ndagushimiye Kandama, intwari ziragenda byo, ariko igihugu ntigikwiriye kubura icyizere kandi duhari. Niteguye kubashyingira nkabaha umukobwa wanjye Berisa nyuma y'agahinda. Wenda nibiba ngombwa ko ngwa ku rugamba, bizaba narabonye umwuzukuru wanjye. Nzi ko byose bizashoboka kandi bikagenda neza mu gihe Orezi na Berisa abana bacu bazaba bakiriho. Imana nize dusubize umwana wabo wa mbere akaba umuhungu, azajya mu cyimbo cy'abanjye bigendeye. Ariko navuka ari umukobwa, nzemera mparike umugore wanjye, wenda nzashobora kubyara undi muhungu. Nakwifuje kumubyarana n'umwamikazi wanjye, ariko yamaze gucura imbyaro. Byose bizagenda bisobanuka neza, uko agahinda kazagenda kagabanuka. Mu gihe bari bakiganira, ibiganiro bitaragera kure, umwamikazi yagaragazaga agahinda ko guhangayika cyane bikabije. Yarabizi ko umukobwa we atwite, kandi ko ibyo abo bami bombi baganiraga bitari gupfa kugerwaho. Bwa mbere akimenya ko Berisa atwite, yashatse kumukuriramo inda, ariko nanone asanga Orezi yari kuzamusenda mu gihe bari kuba babanye, akabona ko atarakiri isugi, kandi ibyo byari guteza intambara byanga bikunda. Kandama akavuga ko yasuzuguwe. Ikibazo nuko ari ugutwita gusa, ahubwo cyari ukuba yaratakaje ubusugi. Yaratitiraga, Midari akamuhumuriza yibwira ko ari intimba y'abana be gusa. Berisa nawe wari wicaye aho yiyoberanyije nk'aho adatwite, yatangiye kugira ubwoba bwinshi cyane. Noneho yibaza ibyari bigiye kumubaho mu gihe se ari kuba abwiwe ko atwite inda y'umucakara. Yakomeje kugira ubwoba, agira isesemi, arahaguruka ngo asohoke ajye kuruka hanze. Kubw'amahirwe make biranga, aruka hagati yabo. Abari bose baramwitegereje, Midari na Kandama bamwitegereza cyane, ariko ntibareba kuntu ngo babe bakeka ko atwite. Gusa Midari yakomeje kumureba cyane, abona bidasanzwe. Uwo mwanya yahamagaye abaganga bari bashinzwe kumusuzuma, asaba ko baza gusuzuma umukobwa we ngo barebe icyo abaye, ariko umwamikazi amubwira ko batabasha kuboneka, ahubwo asaba ko haza abandi. Ubundi aha ibwami habaga abaganga benshi, ariko abavuraga umuryango w'ibwami bari bihariye. Abo rero niwo umwamikazi yari yarafunze. Midari yamubajije impamvu, umwamikazi aratitira kuvuga biramunanira. Umwami Midari yararakaye cyane, amutegeka kubivuga cyane Kandama n'umuhungu we bumva, akavuga aho abo baganga be bari baherereye. Umwamikazi yabuze uko agira, apfa kumubwira aho bari bafungiwe. Midari yararakaye, amutegeka kubivuga cyane Kandama n'umuhungu we bumva, akavuga aho abaganga be bari baherereye. Umwamikazi yabuze uko agira, apfa kumubwira ko bari bafunzwe. Midari noneho yarirakaje cyane, ati, ndavuze ngo mbwira impamvu wafunze abaganga bose bitaga ku muryango wanjye. Nuko aba yabuze abaganga bamuvura, bamwitaho, basuzuma ibyo agiye kurya. Umwamikazi yaramubwiye ati, nyagasani, ni ibanga rikomeye, sinifuza kurivuga. Midari ati, ndakwica nutarivuga. N'abahungu banjye nabuze bambabaje, kukongeraho nkababarira rimwe ntabwo byananira. Umwamikazi nawe ati, nditeguye nyagasani, niba ushaka kunyica unkorere icyo ushaka. Kandama yabyibajijeho, amureba nabi cyane. Midari yabitekerejeho, arebye ukuntu Kandama atangiye kurakara, yibwira ko umugore we uko yitwaye byashoboraga kwica umubano we na Kandama, kuko yaramweretse ko afite amabanga ahishe yifuzaga ko Kandama n'umuhungu we batamenya, kandi bo bari baramweretse ko ntacyo bamuhisha. Ibyo byatumye akomeza kumubaza aho yabafungiye. Umugore we yarahavuze, Midari ategeka ko bafungurwa bakazanwaho. Baraje, umwami abereka inkota, arababwira ati, nimwaga kuvuga ibanga mufitanye n'umwamikazi ryatumye mufungwa, muricwa. Abaganga nabo barabyemeye, bemera kwicwa kuko kuvuga iryo banga.
Midari yararakaye cyane aravuga ati nari kubica mwenyine ariko ndibwica abagize imiryango yanyu bose ndetse n'inshuti zanyu zose. Yagiye kuvuga irindi jambo bose batera hejuru, umwe aravuga ati nyagasani, aho kugira ngo wice bene wacu kubera twe, reka tubivuge wenda twicare twe gusa kuko n'ubundi nta kosa dufite, ahubwo ni ukubera ko turaba tumenya ibanga kandi umwamikazi yarabitubujije. Nta kindi, yatubujije kuvuga ko umukobwa wawe atwite. Midari na Kandama n'umuhungu we babasubirishijemo, umwe ati umukobwa wawe twasanze atwite, no kuruka imbere yanyu nta kindi kibiteye. Umwamikazi yatekereje ko nibatadufunga tuzacikwa tukabivuga, iyo nkuru mbi ikagusanga ku rugamba ikaba yatuma utsindwa. Nyuma yagiye kubikubwira nibwo inkuru mbi yatugezeho yuko abahungu bose bapfuye. Ubwo rero ntawe yari guhera bikubwira, ukibabajwe cyane bikomeye n'urupfu rw'abahungu bawe. Yifuzaga ko ubanza gusoza ikiriyo akazabona kubikubwira, icyo gihe nibwo ari kuzadufungura. Midari yanze kubyemera, asaba umukobwa we gukuramo umwitero yari yiteye. Bareba kunda kuko babona asa naho atangiye kuba nini, ariko ategeka ko bamusuzuma ako kanya. Baramusuzumye wongera kwerekana ko atwite. Hari havutse ikibazo gikomeye cyane. Umwami Midari yabuze icyo akora, yubika umutwe mu maguru cyane ko yarasabiye imbere ya Kandama. Orezi utari wakavuganye na Berisa akaba yari yamushimiye ubwiza bwe, nawe agahinda karamwiguye, umujinya uramwica, yubika umutwe mu maguru nk'uko Midari yari abigenje. Kandama we yanze kubyemera kandi yaramaze kwibonera neza ko bamusuzumye bitonze, asakuza avuga ko bidashoboka kandi avuga ko atagombaga kwihanganira ku gasuzuguro. Ibyo guhuza ingoma ngo bashimangire ko ubwami bwabo bwunze ubumwe kandi ko burusha ubundi imbaraga byari birangiriye aho. Gushyingirana hagati yabo byari nko guhana igihango. Ubwo bufatanye bwari kugaragaza ko nta ntambara izabaho hagati y'iyo miryango yombi n'ubwo bwami bwombi. Ariko kugeza ubwo byose byarashobokaga kuko Berisa yarasenye icyizere n'umubano bari bagiye kubaka mu kanya gato. Berisa yarazi neza ko kuba yararyamanye n'umucakara byari kuzatuma ubwo bukwe buhagarara. Kuba yari atwite byari bivuze ko yataye ubusugi. Uwo mwanya intego yo kwangiza ubukwe yarayigezeho, ariko nanone ateje ikibazo cyo kwangiza umubano w'ibihugu byombi, ibyari kumugiraho n'ingaruka akaba yakwicwa. Kandama byaramurenza buri jambo arenzaho, ahagurukana n'umuhungu we Orezi, burira amagare yari hanze bategereje, basubira mu gihugu cyabo batanasezeye kuri Midari. Batahanye umujinya kandi bagenda bavuga ko basuzuguwe bikomeye. Midari we asigaye ahangayitse, kuvuga biramunanira, abanza kujya kuryama. Icyakora asize abasirikare iruhande rw'umwamikazi n'umukobwa we, abategeka kubarinda mpaka kugeza igihe ari kugarukira agafata umwanzuro. Mu buriri yarahangayitse kurushaho, gutora agatotsi biranga. Ishusho y'abahungu be bari bapfuye yamuzaga mu maso, akanibona we na Kandama batakivugana, mu mutwe hakazamo ishusho y'intambara yashoboraga gututumba hagati yabo. Kandi we yari yapfushije abasirikare be b'intwari ndetse n'abandi benshi bari bakomeye. Ubwami bwe bwasaga nk'ubwacitse amazi kuko yari yabuze abantu bakomeye cyane bari bazi kurwana, by'umwihariko abahungu be bari bayoboye abandi mu kurwana bica abantu benshi cyane. Uwo yari yizeye yari Kandama, none byose byari birangiye. Yaratekerezaga agasanga byanga bikunda agomba kwica umukobwa we, akamwicana n'umwana yari atwite. Ariko nanone asanga yaba akoze ikosa rikomeye ryo kwica umwana utari kuba afite icyaha. Yego ari kwemera akamwicira mu nda ya nyina, ariko nanone akibaza ku cyo byaba bisobanuye yishe umwuzukuru we wari ukiri mu nda kandi afite amaraso ye. Ku rugamba yari yabuze abasore be babiri kandi niwe yagiraga gusa. Umukobwa we nawe yamwica, yari kuba yikoze mu nda agasigara nta mwana n'umwe afite, kandi umwana yari atwite yari afite amaraso ye kuko ari umwuzukuru we. Yabuze imbaraga yongera kubyuka, afata inkota ye ndende ajya kureba umukobwa warakaye cyane. Yamubajije uwayimuteye, umukobwa yanga kumusubiza. Midari yahise ahamagara wa musirikare yasize ngo azamenye iby'umucakara wakundanaga n'umukobwa we, amubwira ko abacakara bose babihakanye, bakavuga ko nta n'umwe bigeze bakundana, kandi ko mu gihe umwami yari yaragiye Berisa atigeze asubira kureba abacakara bakoraga mu mihanda. Arenzaho ko ibyo byose byabaye ku mpamvu zo kujijisha, kandi asaba ko iyo nda basuzuma bakamenya igihe yari imaze kugira ngo babone uko bahuza ibimenyetso. Midari byaramucanze, aravuga ati uko biri kose uwo mucakara arahari kandi niwe wansuzuguye akaryamana n'umukobwa wanjye. Nako umukobwa wanjye niwe wansuzuguye akaryamana n'umucakara. Yahise atanga itegeko ku basirikare be, arababwira ati umucakara yaba hari cyangwa adahari, akiriho cyangwa yarapfuye, mumuhige mumubone, naba yaranapfuye munyereke umurambo we. Uwo byaketsweho wese ko yaba yarigeze kugirana umubano wihariye na Berisa mumuzane hano, ariko mumunzanira ari muzima. We n'umuryango we bose ndabakuraho uruhare bazima, batwikira imbere y'abandi bacakara. Yararakaye cyane bidasanzwe, areba umukobwa we mu maso buri icyo amubwira. Agahinda kari kikubye kabiri, byari byongere ku gahinda ko gupfusha. We yumvaga nta mwana asigaranye kuko na Berisa yamubaraga nk'uwamaze gupfa, kandi Midari nawe yibonaga ubwe nk'uwamaze gupfa kuko yatekerezaga ko umubano we na Kandama ujemo agatotsi. Intwari ze zose zari zapfuye, ubwami bwari kumutera bwashoboraga kumunyeganyeza. Dusoreje iki gice, duhurire mu gikurikira.